Yesu ashimwe bene data, nizere ko aho muri mumeze neza. Turangije igitabo cyo kubara, twakibonyemo ibintu byinshi, amategeko Imana akomeza guha Abisirayeli bagomba gukomeza gukurikiza, ibyo bagomba gukora. Twabonyemo uburyo Aroni yapfuyemo, twabonyemo ibintu byinshi mu gitabo cyo kubara. Tugeze ku gitabo cya Mose cya gatanu cyitwa gutegeka kwa kabiri. Igice cya mbere aravuga ngo Mose yibutsa Abisirayeli ubuhemu bahemutse ku Uwiteka i Kadeshi. Aya niyo magambo Mose yabwiriye Abisirayeli bose hakurya ya Yorodani mu butayu, muri Araba ahateganye n'Isufu, hagati y'Parani n'Itofeli n'Irabani, ni Haseroti n'Idizahabu. Uvuye i Horebu ukagera i Kadeshi Baruneya uciye ku musozi wa Seyiri, ni urugendo rw'iminsi 11. Mu mwaka wa 40 mu kwezi kwa 11 ku munsi wako wa mbere, Mose abwira Abisirayeli ibyo Uwiteka yamutegetse kubabwira byose. Amaze gutsinda Sihoni umwami w'Abamori wari utuye i Heshiboni, na Ogi umwami w'Ibashini wari utuye muri Ashitaroti no mu Edureyi hakurya ya Yorodani mu gihugu cy'Imowabu, niho Mose yatangiriye gusobanura aya mategeko. Uwiteka Imana yacu yatubwiriye i Horebu iti igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije, nimuhindukire muhaguruke mujye mu gihugu cy'imisozi cy'Abamori n'ahandi hantu hose hahereranye nacyo, mujye muri Araba no mu gihugu cy'imisozi no mu gihugu cy'ikibaya n'Inegebu no mu kibaya cy'inyanja nini no mu gihugu cy'Abarakanani no ku misozi y'i Lebanoni, mugeze ku ruzi runini Ufurate. Dore igihugu ntibashyize imbere, nimujyemo muhindure igihugu Uwiteka yarahiye basekuruza wanyu Aburahamu na Isaka na Yakobo ko azabaha bo n'urubyaro rwabo ruzabakurikira. Nanjye icyo gihe narababwiye nti simbasha kubaheka jyenyine, Uwiteka Imana yanyu irabagwije, none dore muhwanyije ubwinshi n'inyenyeri zo mu ijuru. Uwiteka Imana y'abasekuruza banyu ibororotse, ijana ryanyu ryose rihinduka agahumbi, ibaha umugisha nk'uko yabasezeranyije. Nabasha nte kubaheka jyenyine kuko munzinga mukamvuna, mugakubitaho intonganya zanyu? Mutoranye mu miryango yanyu abahanga b'abanyabwenge b'ikimenywa bose, mbagire abatware banyu. Muransumiza muti ibyo uvuze ni byiza, tubikore. Nuko ntoranya abatware b'imiryango yanyu, abagabo b'abahanga b'ibimenywa bose, mbahindura abatware banyu, ngo bamwe batware 1000, abandi 100, abandi 50, abandi 10 batware mu miryango yanyu. Muri icyo gihe nihanangirije abacamanza banyu nti muburanirwe imanza za bene wanyu, mujye muca imanza zitabera, iz'umuntu na mwene wabo, cyangwa iz'umuntu n'umunyamahanga umusuhukiyeho. Nimuca imanza nimukite ku cyubahiro cy'umuntu, aboroheje n'abakomeye mujye mubahwanya. Ntimugatinye amaso y'abantu, kuko Imana ariyo ibacisha urubanza, kandi urubanza ruzajya rubananira mujye murunzanira, mukumve duce. Icyo gihe nabategetse ibyo mukwiriye gukora byose. Nuko duhaguruka i Horebu turangiza bwa butayu bunini buteye ubwoba, ubwo mwabonaga duca mu nzira ijya mu gihugu cy'imisozi cy'Abamori, uko Uwiteka Imana yacu yadutegetse, tugera i Kadeshi y'i Baruneya. Ndababwira nti mugeze ku gihugu cy'imisozi cy'Abamori, icyo Uwiteka Imana yacu iduha. Dore Uwiteka Imana yawe igushyize icyo gihugu imbere, zamuka ugihindure uko Uwiteka Imana y'abasekuruza wanyu yagutegetse. Ntutinye ntukuke umutima. Mubyumvise mwese mwigira hafi yanjye murambwira muti dutume abatasi batubanzirize badutatire icyo gihugu, bagaruke batubwire inzira dukwiriye kuzamukiramo n'imidugudu tuzageramo. Iyo nama ndayishima, batoranyamo abagabo 12, umwe mu miryango yose. Barahaguruka bazamuka uwo musozi, bagera mu gikombe cya Eshikoli baragitata. Benda ku mbuto z'icyo gihugu barazituzanira, batubarira inkuru bati igihugu Uwiteka Imana yacu iduha ni cyiza, ariko ntimwemera kuzamuka, ahubwo mwanga itegeko ry'Uwiteka Imana yanyu murayigomera. Mwitotombera mu mahema yanyu muti Uwiteka aratwanga, nicyo cyatumye adukurira mu gihugu cya Egiputa kutugabiza Abamori ngo baturimbure. Mbese turazamuka tujya he? Ko bene wacu badukuje imitima kutubwira bati
abantu baho baturuta ubunini baradusumba, imidugudu yabo ni minini igoteshejwe inkike z'amabuye zigera mu ijuru, ndetse twabonyeho n'Abanaki. Ndababwira nti ntimugire ubwoba, ntimubatinye. Uwiteka Imana yanyu ibajya imbere, niyo izabarwanira, ibakorera ibihwanye n'ibyo yabakorereye mu gihugu byose, muri Egiputa byose mu maso yanyu, no mu butayu aho mwabonaga mugenda, Uwiteka Imana yanyu ibahetse, nk'uko umugabo aheka umuhungu we, mu rugendo mwagenze rwose mukageza aho mwagereye ino. Maze ibyo ntibyatuma mwizera Uwiteka Imana yanyu yabagiraga imbere mu nzira kubashakira aho mubamba amahema igendera mu muriro nijoro, ngo ibayobore inzira mucamo, ikagendera mu gicu ku manywa. Uwiteka yumva amagambo yanyu, ararakara, ararahira ati, ni ukuri nta n'umwe wo muri aba bantu babi b'iki gihe uzabona igihugu cyiza narahiye ko nzaha abasekuruza wanyu, keretse Kalebu mwene Yefune, uwowe azakibona, kandi nzamuha igihugu yanyuzemo, ngihe n'urubyaro rwe, kuko akurikira uko Uwiteka amuyobora muri byose. Kandi Uwiteka yandakariye ku bwanyu, arambwira ati, nawe ntuzajyamo. Yosuwa mwene Nuni uhagararira imbere yawe kugufasha niwe uzajyamo, umuhumurize, kuko ari we uzagihesha Abisiraheli ho gakondo. Kandi abana banyu bato mwabuze ko bazaba iminyago, n'ibitambambuga byanyu bitazi muri iki gihe gutandukanya ibyiza n'ibibi, nabo bazakijyamo, nibo nzagiha bagihindure. Ariko mwebweho nimuhindukire mujye mu butayu, muce mu nzira ijya ku nyanja itukura. Maze muransubiza muti, twacumuye ku Uwiteka, turazamuka turwane dukora ibyo Uwiteka Imana yacu yadutegetse byose. Nuko mwese muringaniza intwaro zanyu, mugambirira kuzamuka uwo musozi nk'aho byoroshye. Uwiteka arambwira ati, mbabwira uti, ntimuzamuke kandi ntimurwane, kuko ntari hagati muri mwe, mutaneshwa n'ababisha banyu. Ndabibabwira ntimwabyumvira, ahubwo mwanga itegeko ry'Uwiteka muramugomera, muzamukana agasuzuguro uwo musozi. Abamori bawutuyeho babasanganirira kubatera, babanesha umuhashya nk'uko inzuki zirukana abantu, baborereza i Seyiri, babageza i Horuma. Muragaruka muririra imbere y'Uwiteka, ariko we ntiyabitaho ngo abatege amatwi. Nuko mumara igihe kirekire i Kadeshi, namwe muzi uko icyo gihe cyanganye. Igice cya kabiri, urugendo rw'intambara baboneye mu butayu. Maze turahindukira tujya mu butayu, duca mu nzira ijya ku nyanja itukura, uko Uwiteka yantegetse, tuzenguruka umusozi wa Seyiri igihe kirekire. Uwiteka arambwira ati, igihe mwazengurukiye uyu musozi kirahagije, nimucyamike mugende mwerekeje ikasikasi, kandi utegeke abantu uti, mugiye kunyura mu gihugu cya bene wanyu Abesawu batuye kuri Seyiri, bo bazabatinya. Nuko mwirinde cyane ntimubarwanye, kuko ntazabaha ku gihugu cyabo, naho yaba intambwe imwe y'ikirenge, kuko nahaye Esawu umusozi wa Seyiri ho gakondo. Muzabaheho ibyo kurya n'amazi, kuko Uwiteka Imana yawe iguhera umugisha imirimo yose ikuva mu maboko, ikita ku rugendo rwawe rwo muri ubu butayu bunini. Uwiteka Imana yawe ikabana nawe iyi myaka uko ari 40, ntihagire icyo ubura. Tunyura kure ya bene wacu Abesawu batuye kuri Seyiri, na kure y'inzira ica muri Araba iva muri Elati no muri Esiyoni-Geberi. Turahindukira duca mu nzira ijya mu butayu bw'i Mowabu. Uwiteka arambwira ati, ntugirire Abamowabu urugomo, ntubarwanye, kuko ntazaguha ku gihugu cyabo gakondo, kuko nahaye Abaroti ariho gakondo. Kera Abemi baturagayo bwari ubwoko bukomeye bw'abantu benshi, barebare nk'uko Abanaki bameze. Bariya nabo bitwa Abarafa nk'uko Abanaki bitwa, ariko Abamowabu babita Abemi. Kandi kera Abahori baturaga kuri Seyiri, maze Abesawu barabazungura, babarimburira imbere yabo, batura ahabo nk'uko Abisirayeli bagiriye igihugu cya gakondo yabo Uwiteka yabahaye. Uwiteka ati, nuko nimuhaguruke mwambuka akagezi Zeredi. Nuko twambuka ku kagezi Zeredi, uhereye igihe twaviriye i Kadeshi ya Baruneya, ukageza igihe twambukiye ako kagezi Zeredi, ni imyaka 38, igeza igihe abarwanyi bacyagiye bose bashiriye mu ngando zacu, uko Uwiteka yari yarabarahiye. Kandi amaboko y'Uwiteka yarwanaga nabo,
ngo abarimburire mu ngando zacu ageze aho bashiriye. Maze abarwanyi bose bamaze gupfa bashize mu bantu, Uwiteka arambwira ati, uyu munsi ugiye kunyura muri Ari, urugendo urenga urugabano rw'i Mowabu, kandi nugera ahateganye n'Abamoni ntubagirire urugomo, ntubarwanye, kuko ntazaguha ku gihugu cy'Abamoni ho gakondo, ubwo nagihaye Abaroti ho gakondo. Icyo gihugu nacyo cyitwa icy'Abarafa, kuko Abarafa baturagamo kera, ariko Abamoni babita abazamuzumi. Bwari ubwoko bukomeye bw'abantu benshi barebare nk'uko Abanaki bameze. Ariko Uwiteka yabarimburiye imbere y'Abamoni barabazungura, batura ahabo nk'uko yagiriye Abesawu batuye kuri Seyiri, ubwo yarimburiraga Abahori imbere yabo bakabazungura, bagatura ahabo bakageza na bugingo n'ubu. N'Abawi baturaga mu birorero bakageza i Gaza, barimbuwe n'Abakafutori baturutse i Kafutori batura ahabo. Uwiteka ati, nimuhaguruke mugende mwambuke umugezi Arunoni, dore mbagabizanyije Sihoni Umwamori, umwami w'i Heshiboni n'igihugu cye. Mutangire kugihindura mumurwanye. Uyu munsi ndatangira guteza ubwoba amahanga yose yo munsi y'ijuru ngo agutinye. Bazumva inkuru yawe bahinde imishitsi, ubatere kubabara cyane. Kandi ndi mu butayu bw'i Kedemoti. Ntuma intumwa kuri Sihoni umwami w'i Heshiboni kumubwira amagambo y'amahoro ziti, reka nyure mu gihugu cyawe, azaca mu nzira nini yo gutambikira iburyo cyangwa ibumoso. Uzamuhahishe ibyo kurya n'amazi, umwemerere gucishamo amaguru gusa, nk'uko Abesawu batuye kuri Seyiri n'Abamowabu batuye muri Ari bamugiriye. Agende agezeho azambukira Yorodani, agere mu gihugu Uwiteka Imana yacu iduha. Maze Sihoni umwami w'i Heshiboni ntiyemera ko tunyura mu gihugu cye, kuko Uwiteka Imana yawe yanangiye umutima we ikawukomereza kugira ngo imukugabize nk'uko biri na none. Uwiteka arambwira ati, dore ntangiye kukugabiza Sihoni n'igihugu cye, tangira kugihindura ubone kukigira gakondo. Maze Sihoni adusanganiza ingabo ze zose iya hasi ngo aturwanirizeyo. Turwanya Uwiteka Imana yacu iramutugabiza, tumwicana n'abahungu be n'abantu be bose. Icyo gihe dutsinda imidugudu ye yose, turayirimbura rwose. Si abagabo, si abagore, si abana bato, ntitwasiga n'uwa kirazira, keretse amatungo yonyine niyo twanyaganye n'ibyo twasahuye mu midugudu twatsinze, uhereye kuri Aroweri iri mu mutwe w'igikombe cyo kuri Arunoni, no ku mudugudu uri muri icyo gikombe, ukageza kuri Galeyadi. Ntihagira umudugudu utunanizwa n'uburebure bw'inkike z'amabuye zawo, ahubwo Uwiteka Imana yacu iyitugabiza yose. Icyakora ntimwigira hafi y'igihugu cy'Abamoni, igikombe cyose cyo ku mugezi Yaboki n'imidugudu yo mu misozi n'ahandi yose Uwiteka Imana yacu yatubujije gutera. Igice cya gatatu. Maze turahindukira turazamuka duca mu nzira ijya i Bashani. Ogi umwami w'i Bashani adusanganiza ingabo ze zose muri Edureyi ngo aturwanirizeyo. Uwiteka arambwira ati, ntimutinye, kuko mukugabizanyije n'abantu be bose n'igihugu cye. Nawe umugirire uko wagiriye Sihoni umwami w'Abamori, wa wundi wari utuye i Heshiboni. Nuko Uwiteka Imana yacu itugabiza na Ogi umwami w'i Bashani n'abantu be bose, turamurimbura tugeza aho tutamusigiye n'uwa kirazira. Icyo gihe dutsinda imidugudu ye yose, ntiyagira umudugudu wabo tudatsinda. Yari imidugudu 60 yo mu gihugu cyose cya Arugobu, ubwami bwa Ogi bw'i Bashani. Iyo midugudu yose yagoteshejwe inkike z'amabuye ndende, zirimo ibyugarira bikomejwe n'ibihindizo. Kandi hariho n'indi midugudu idafite inkike z'amabuye myinshi cyane. Turayirimbura rwose nk'uko twagiriye Sihoni umwami w'i Heshiboni. Imidugudu yose turimburamo abagabo n'abagore n'abana bato, ariko amatungo yose n'isahu yo muri iyo midugudu tubijyanaho iminyago. Icyo gihe duhindura ibihugu by'abo bami b'Abamori bombi bari hakuno ya Yorodani. Duhera ku gikombe cyo kuri Arunoni tugeza ku musozi w'i Herumoni. Uwo musozi wa Herumoni Abasidoni bawita Siriyoni, Abamori bawita Seniri. Dutsinda imidugudu yo mu kibaya yose n'i Galeyadi yose n'i Bashani yose, tugeza i Sareka no muri Edureyi, imidugudu yo mu bwami bwa Ogi bw'Ishani.
kuko Og umwami w'i Bashani ari we wenyine wari ukiriho mu bari basigaye b'Abarafa. Igitanda cye cyari cy'icyuma ntikikiri i Raba y'Abamoni. Uburebure bwacyo bwari mikono 9, ubugari bwacyo bwari mikono 4 nk'uko mukono w'umuntu ureshya. Nuko icyo gihe duhindura icyo igihugu gihereye kuri Aruweli iri mu mutwe w'igikombe cyo kuri Arunoni, n'igice kingana n'ikindi cy'igihugu cy'imisozi cy'i Galeyadi mbiha Abarubeni n'Abagadi. Igice gisigaye cy'i Galeyadi n'i Bashani yose, ubwami bwa Ogi mbiha igice kingana n'ikindi cy'umuryango wa Manase, mbaha igihugu cya Arugobu cyose na Bashani yose cyitwaga igihugu cy'Abarafa. Yayiri umwuzukuruza wa Manase ahindura igihugu cya Arugobu cyose, ageza ku rugabano rw'Abanyageshuri n'Abanyamaka. Yiyitirira imidugudu y'i Bashani ayita imidugudu ya Yayiri, uko yitwa na bugingo n'ubu. Nuko mpa Abamakiri i Galeyadi. Abarubeni n'Abagadi mbaha igice cy'i Galeyadi gihereye ku gikombe cyo kuri Arunoni, urugabano ruri hagati muri cyo kikageza ku mugezi Yaboki, niho rugabano rw'Abamoni. Kandi mbaha Araba na Yorodani ho urugabano, ihereye i Kenereti ikageza ku nyanja yo muri Araba, niyo nyanja y'umunyu iri hepfo y'agacuri ka Pisiga mu ruhande rw'iburasirazuba. Icyo gihe ndabategeka nti Uwiteka Imana yacu yabahaye iki gihugu kugihindura. Intwari mwese mwambuke mujye bene wanyu Abisirayeli imbere mufite intwaro, ariko abagore banyu n'abana banyu bato n'amatungo yanyu nzi yuko mufite menshi bisigare mu midugudu yanyu mbahaye, mugeze aho Uwiteka azahera bene wanyu kuruhuka nk'uko yakubahaye namwe, bagahindura igihugu Uwiteka Imana yanyu ibaha hakurya ya Yorodani, maze muzabone uko mugaruka umuntu wese muri gakondo ye mu gihugu nabahaye. Icyo gihe ntegeka Yosuwa nti amaso yawe yiboneye ibyo Uwiteka Imana yanyu yagiriye ba bami bombi byose. Uku niko Uwiteka azagirira ubwami bwose mwambuka mujyamo, ntimuzabatinye kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo ibarwanirira. Icyo gihe ninginga Uwiteka nti Mwami Uwiteka, utangiye kwereka umugaragu wawe gukomera kwawe n'amaboko yawe menshi. Ni iyihe mana yo mu ijuru cyangwa yo mu isi ishobora gukora ibihwanye n'ibyo ukora n'imirimo yawe ikomeye? Ndakwinginze emera ko nambuka nkareba igihugu cyiza kiri hakurya ya Yorodani, iriya misozi myiza na Lebanoni. Maze Uwiteka ndakarira ku bwanyu ntiyanyumvira. Arambwira ati uherukiraho ntukongere kumbwira iryo jambo. Uzazamuke ujye mu mpinga ya Pisiga, urambure amaso urebe iburengerazuba n'ikasikazi, n'ikusi n'iburasirazuba, uharebesha amaso, kuko utazambuka Yorodani iyi. Ariko wihanangirize Yosuwa umuhumurize, umukomeze, kuko ari we uzambuka agiye imbere y'ubu bwoko, abahesheho gakondo igihugu uzareba. Nuko tuguma mu gikombe ahateganye ni Betipewori. Igice cya 4, urubyiruko rw'Abisirayeli bigishwa ibya Sinayi. None mwa Bisirayeli mwe, mwumvire amategeko n'amateka mbigisha, muyitondere kugira ngo mubeho, mujye mu gihugu Uwiteka Imana y'abasekuruza banyu ibaha mugihindure. Ntimukongere ku mategeko mbategeka. Ntimukayagabanye, mubone kwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yanyu mbategeka. Amaso yanyu yiboneye ibyo Uwiteka yakoreshejwe n'ibya Bali y'i Pewori, kuko Uwiteka Imana yanyu yarimbuye abantu bose bakurikije ibya Bali y'i Pewori, ikabakura hagati muri mwe. Ariko mwebweho abifatanyije n'Uwiteka Imana yanyu muracyariho mwese uyu munsi. Dore mbigishije amategeko n'amateka uko Uwiteka Imana yanjye yantegetse, kugira ngo abe ariko mugenzereza mu gihugu mujyanwamo no guhindura. Nuko mujye muyitondera muyumvire, kuko ariko ubwenge bwanyu n'ubuhanga bwanyu mu maso y'amahanga azumva ayo mategeko yose akavuga ati ni ukuri iri shyanga rikomeye ni ubwoko bw'ubwenge n'ubuhanga. Mbese hari ishyanga rikomeye rifite Imana iriri hafi? Nk'uko Uwiteka Imana yacu ituba hafi iyo tuyambaje. Kandi ni ishyanga rikomeye ki rifite amategeko n'amateka atunganye,
ahwanye n'aya mategeko yose mbashyira imbere uyu munsi, wirinde gusa ugire umwete wo kurinda umutima wawe, we kwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye, byo kuva mu mutima wawe iminsi yose ukiriho, ahubwo ubimenyeshe abana bawe n'abuzukuru bawe. Ujye wibuka wa munsi wahagarariye imbere y'Uwiteka Imana yawe kuri Horebu, ubwo Uwiteka yambwiraga ati nteraniriza abantu mbumvisha amagambo yanjye, kugira ngo bige kunyubaha iminsi yose bazarama mu isi, kandi bigishe n'abana babo. Namwe mwigira hafi, muhagarara hepfo y'uwo musozi waka umuriro ugera mu ijuru hagati, ubaho n'umwijima n'igicu n'umwijima w'icuraburindi. Uwiteka ababwira ari hagati muri uwo muriro, mwumva ijwi rivuga amagambo, ariko ntimwagira ishusho mureba, mwumva ijwi risa. Ababwira isezerano rye, abategeka kurisohoza. Niryo ya mategeko 10 ayandika ku bisate by'amabuye 2. Nanjye Uwiteka ntegeka muri icyo gihe kubigisha amategeko n'amateka, kugira ngo muzayitonderere mu gihugu mwambuka mujyanwamo no guhindura. Nuko murinde imitima yanyu cyane, kuko mutagize ishusho mureba ku munsi Uwiteka ababwiriraga kuri Horebu ari hagati mu muriro. Mwe kwiyonona ngo mwiremere igishushanyo kibajwe gishushanyijwe mu ishusho yose, igishushanyo cy'ikigabo cyangwa icy'ikigore, igishushanyo cy'inyamaswa cyangwa icy'itungo cyose kiri ku butaka, cyangwa icy'ikiguruka mu kirere cyose, cyangwa icy'igikururuka hasi cyose, cyangwa icy'ifi yose yo mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Kandi rinda umutima wawe, kugira ngo nurarama ukareba izuba n'ukwezi n'inyenyeri ibiri mu ijuru byinshi byose, we kureshwa ngo wikubite imbere yabyo ubisenge, kandi ari byo Uwiteka Imana yawe yagabanyije amahanga yose yo munsi y'ijuru hose. Ariko mwebweho Uwiteka yarabajyanye, abakura muri rya tanura ryubakishijwe icyuma, niryo Egiputa, kugira ngo mumubere ubwoko bwa gakondo uko muri na bugingo n'ubu. Kandi Uwiteka yandakariye ku bwanyu, arahira yuko ntazambuka Yorodani ngo njye mu gihugu cyiza Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo, ahubwo ko nkwiriye gupfira muri iki gihugu, ko ntakwiriye kwambuka Yorodani. Ariko mwebweho muzambuka muhindure icyo gihugu cyiza. Mwirinde mwe kwibagirwa isezerano ry'Uwiteka Imana yanyu yasezeranye namwe, ngo mwiremere igishushanyo kibajwe mu ishusho y'ikintu cyose Uwiteka Imana yawe yakubujije, kuko Uwiteka Imana yawe ari umuriro ukongora, ari Imana ifuha. Ubwo muzaba mubyaye abana n'abuzukuru, mukaba mumaze igihe kirekire muri icyo gihugu, nimwiyonona mukarema igishushanyo kibajwe mu ishusho y'ikintu cyose, mugakora icyo Uwiteka Imana yawe ibona ko ari kibi, mukayirakaza, uyu munsi ntanze ijuru n'isi ho abahamya bazabashinja yuko muzarimbuka vuba, mukarangira mu gihugu mwambuka Yorodani mujyanwamo no guhindura. Ntimuzakimaramo igihe kirekire, ahubwo muzarimbuka rwose. Kandi Uwiteka azabatataniriza mu mahanga, muzasigara muri bake mu mahanga Uwiteka azabimuriramo. Muzakorera imana zabajwe n'intoki z'abantu, mu biti no mu mabuye, zitareba, zitumva, zitarya, zitanukirwa. Ariko niba uzashakirayo Uwiteka Imana yawe, uzayibona nuyishakisha umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose. Nugira ibyago ibyo byose bikaba bikujeho mu minsi izaza kera, uzahindukirira Uwiteka Imana yawe uyumvire, kuko Uwiteka Imana yawe ari Imana y'inyebambe, ntizakureka, ntizakurimbura pe, ntizibagirwa isezerano yasezeranyije indahiro n'abasekuruza banyu. Wibaze iby'ibihe byashize byakubanjirije, uhereye ku munsi Imana yaremeyeho umuntu mu isi, kandi uhereye ku mpera y'isi ukageza ku yindi mpera yayo, yuko higeze kubaho igihwanye n'iki kintu gikomeye, cyangwa ko humvikanye igihwanye nacyo. Mbese hariho ubwo abantu bumvise ijwi ry'Imana ivuga iri hagati mu muriro, nk'uko wowe uryumvise bakabaho? Cyangwa higeze kuba Imana yagerageje kwijyanira ishyanga iri kuja hagati y'irindi,
ibigerageresho n'ibimenyetso n'ibitangaza n'intambara n'amaboko menshi n'ukuboko kurambutse n'ibiteye ubwoba bikomeye bihwanye n'ibyo Uwiteka Imana yanyu yabakorereye muri Egiputa mu maso yanyu. Ni wowe werekewe ibyo kugira ngo umenye yuko Uwiteka ari we Mana, ari nta yindi keretseyo. Mu ijuru ijwi ryayo ryaturutseyo irikumvishiriza kugira ngo ikwigishe. Mu isi yakwerekeyeho umuriro wayo mwinshi, wumva amagambo yayo yaturutse hagati muri wo. Kuko yakundaga basekuruza banyu, nicyo cyatumye itoranya urubyaro rwawo igakuza muri Egiputa imbaraga zayo nyinshi. Ubwayo iri kumwe nawe. Yagukuriyeho kwirukana imbere yawe amahanga kuruta ubwinshi, akurusha amaboko no kukujyana mu gihugu cyabo akakiguhaho gakondo, uko kiri n'uyu munsi. Nuko uyu munsi menya iki, ugishyire mu mutima wawe, yuko Uwiteka ari we Mana mu ijuru no mu isi, nta yindi. Kandi ujye witondera amategeko yayo y'uburyo bwose ngutegeka uyu munsi, kugira ngo ubone ibyiza wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho, uhore iteka ryose mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Maze Mose arobanura imidugudu 3 hakurya ya Yorodani mu ruhande rw'iburasirazuba, yo guhungirwamo n'agatozi. Maze Mose arobanura imidugudu 3 hakurya ya Yorodani mu ruhande rw'iburasirazuba, yo guhungirwamo n'agatozi wishe undi atabyitumye, adasanzwe amwanga ngo ahungire muri umwe muri iyo midugudu abeho. Iyo ni Beseri iri mu butayu bwo mu kibaya y'ubuhungiro bw'Abarubeni, ni Ramoti iri i Galeyadi ngo ibe ubw'Abagedi, ni Golani iri Beshani ngo ibe ubwa Manase. Aya niyo mategeko Mose yashyize imbere y'Abisiraheli. Ibi ni byo bihamya n'amategeko n'amateka Mose yabwiye Abisiraheli ubwo bavaga muri Egiputa. Bari hakurya ya Yorodani mu gikombe ahateganye n'i Betipewori cyo mu gihugu cya Sihoni umwami w'Abamori waturaga i Heshiboni, uwo Mose n'Abisiraheli batsinze ubwo bavaga muri Egiputa, bagahindura igihugu cye n'icya Ogi umwami w'i Beshanani. Abo nibo bami b'Abamori bombi bari hakurya ya Yorodani mu ruhande rw'iburasirazuba. Nuko bahindura ibihugu byabo bihereye kuri Arowedi iri mu mutwe w'igikombe cyo kuri Arunoni, bikageza ku musozi wa Siyoni ariwo Herumoni, no muri Araba hose ho hakurya ya Yorodani mu ruhande rw'iburasirazuba, bikageza ku nyanja yo muri Araba yo hepfo y'agacuri ka Pisiga. Igice cya 5 aravuga ngo urubyiruko rw'Abisirayeli bigishwa isezerano rya Mose. Mose ahamagara Abisirayeli bose arababwira ati, mwa Bisirayeli mwe, nimwumve amategeko n'amateka mvugira mu matwi yanyu uyu munsi, kugira ngo muyige, muyitondere, muyumvire. Uwiteka Imana yacu yasezeraniye natwe isezerano kuri Horebu. Basogokuruza bacu si bo Uwiteka yasezeranye nabo iryo sezerano, ahubwo nitwe abari hano twese uyu munsi tukiriho. Uwiteka yababwiriye kuri wa musozi murebana ari hagati mu muriro. Icyo gihe narahagaritswe hagati y'Uwiteka namwe no kubabwira ijambo ry'Uwiteka, kuko mwari mutinyishijwe n'uwo muriro ntimuzamuke uwo musozi. Arababwira ati, ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa. Ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Ntukiremere igishushanyo kibajwe gisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru, cyangwa hasi ku butaka, cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Mpora abana gukiranirwa kwa se, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Ababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza kubuzukuruza babo bibihe 1000. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumiye uvugiye ubusa izina rye. Ziriririza umunsi w'isabato kugira ngo uweze, uko Uwiteka Imana yawe yagutegetse. Mu minsi 6 ujye ukora, aba ari ukoreramo imirimo yawe yose, ariko wa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukoraho, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa inka yawe cyangwa indogobe yawe cyangwa itungo ryawe ryose cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu,
kugira ngo umugaragu wawe n'umuja wawe babone uko baruhuka nkawe, kandi ujye wibuka yuko wari umuretwa mu gihugu cya Egiputa. Uwiteka Imana ikagukuzaho amaboko menshi n'ukuboko kurambutse. Nicyo cyatumye Uwiteka Imana yawe igutegeka kuziririza umunsi w'isabato. Wubahe so na nyoko uko Uwiteka Imana yawe yagutegetse, kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha uboneremo ibyiza. Ntukice kandi ntugasambane kandi ntukibe kandi ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, kandi ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, ntukifuze inzu ya mugenzi wawe cyangwa umurima we cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Ayo magambo Uwiteka yayabwiriye iteraniro ryanyu ryose kuri wa musozi ari hagati mu muriro n'igicu n'umwijima w'icuraburindi, ayavugisha ijwi rirenga ntiyagira ikindi yongeraho. Ayandika ku bisate bibiri by'amabuye arabima. Mwumvise ijwi riturutse hagati muri uwo mwijima, mukabona umusozi waka umuriro. Abatware b'imiryango yanyu bose n'abakuru banyu munyigira hafi, murambwira muti, dore Uwiteka Imana yacu itweretse ubwiza bwayo no gukomera kwayo, kandi twumvise ijwi ryayo riturutse hagati mu muriro. Uyu munsi tubonye yuko Imana ibwira umuntu akabaho. Nuko none turicirwa iki? Uriya muriro mwinshi ugiye kudukongora. Nitwongera kumva ijwi ry'Uwiteka Imana yacu tuzapfa. Ninde mu bantu bose bigeze kumva ijwi ry'Uwiteka Imana ihoraho ivugira hagati mu muriro nk'uko tubyumvise akabaho? Bari wowe wigira hafi wumve ibyo Uwiteka Imana yacu ivuga byose. Utubwire ibyo Uwiteka Imana yacu iri bukubwire byose, natwe turabyumva tubyitondere. Uwiteka yumva amagambo yanyu mumbwiye. Arambwira ati, numvise amagambo ubu bwoko bukubwiye. Ibyo bavuze byose babivuze neza. Icyampa bagahorana umutima umeze utyo, ubanyubahisha, ukabitonderesha amategeko yanjye yose, kugira ngo babone ibyiza, bone urubyaro rwabo iteka ryose. Genda ubabwire uti, nimusubire mu mahema yanyu. Ariko wehoho uhagarare aho ndi hano, nkubwire icyo ntegeka cyose, n'amateka ukwiriye kubigisha, kugira ngo bazabyitondere mu gihugu mbaha kugihindura. Nuko mujye mwitondera ibyo Uwiteka Imana yanyu yabategetse, ntimugatambikire iburyo cyangwa ibumoso. Mujye mugenda mu nzira yose Uwiteka Imana yanyu bayoboye, kugira ngo mubeho mubone ibyiza, muramire mu gihugu muzahindura. Igice cya 6. Iki nicyo cyategetswe, aya niyo mategeko n'amateka Uwiteka Imana yanyu yantegetse kubigisha, kugira ngo mubyitonderere mu gihugu mwambuka mujyanwamo no guhindura. Ubahe Uwiteka Imana yawe, witondere amategeko yayo yose y'uburyo bwose ngutegeka, wowe n'umwana wawe n'umwuzukuru wawe iminsi yose yo kubaho kwawe, kandi ubone uko urama. Nuko wa bwoko bw'Abisirayeli ubyumve ubyitondere, kugira ngo ubone ibyiza, mwororoke cyane uko Uwiteka Imana y'abasogokuruza banyu yagusezeranyije, uri mu gihugu cy'amata n'ubuki. Umva wa bwoko bw'Abisirayeli, Uwiteka Imana yacu niwe Uwiteka wenyine. Ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Aya mategeko ngutegeka uyu munsi ahore ku mutima wawe. Ujye ugira umwete wo kuyigisha abana bawe, ujye uyavuga wicaye mu nzu yawe, nuko ugenda mu nzira, nuko uryamye, nuko ubyutse. Uyahambire ku kuboko kwawe, akubere ikimenyetso, uyashyire mu ruhanga rwawe hagati y'amaso yawe. Uyandike ku nkomanizo z'inzu yawe no ku byugarira byawe. Uwiteka Imana yawe nimara kukujyana mu gihugu yarahiye abasekuruza banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo ko izaguha, ukagira imidugudu minini myiza utubatse, n'amazu yuzuye ibyiza byose utujuje, n'amariba yafukuwemo amazi mutafukuye, n'inzabibu n'imyelayo utateye ukarya ugahaga, uzirinde we kwibagirwa Uwiteka wagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa. Wubahe Uwiteka Imana yawe, aba ariyo ukorera, izina ryayo aba ariryo urahira. Mu yandi magambo hano wenda tubishyize mu buzima busanzwe, ni ukuvuga ngo niba Imana itugiriye neza, wenda wari ufite ibibazo runaka, twebwe ikiremwamuntu ubusanzwe twibagirwa vuba. Akenshi usanga twibuka Imana iyo turi mu bibazo,
tukayinginga iyo twarembejwe n'ibibazo hari nk'ikintu ufite ukeneye cyane, ugasanga bitumye wegera Imana cyane, ariko Imana yamara kukiguha cya kintu ugasanga ugiye kure yayo. Ni kimwe rero ibingibi Mose yabwiraga Abisirayeli ati nimumara kugera muri kiriya gihugu mugasangaho amazu meza mutubatse, mugasangaho imirima irimo imbuto z'imizabibu zareze mutarazihinze, mugasangaho amariba mutigeze mufukura, mukarya mugahaga, mukarya mukamererwa neza, ntibizatume mwibagirwa Imana yanyu. Natwe rero mu buzima busanzwe nitumererwa neza Imana ikadusubiza, niba hari ikibazo umuntu yari afite ikatugirira neza ntituzabibagirwe ineza yayo, bitume twigire muri ibyo byo gutwarwa kuko tumerewe neza ako kanya, tukayibuka gusa uko turi mu bibazo. Ntimugahindukirire izindi mana zo mu mana z'amahanga abagose, kuko Uwiteka Imana yanyu iri hagati muri mwe ari Imana ifuha, kugira ngo utikongereza uburakari bw'Uwiteka akakurimbura akagukura mu isi. Ntimukagerageze Uwiteka Imana yanyu nk'uko mwayigerageje i Masa. Mujye mugira umwete wo kwitondera ibyo Uwiteka Imana yanyu yabategetse n'ibyo yahamije n'amategeko yayo yabategetse. Ujye ukora ibyo Uwiteka abona ko bitunganye kandi ari byiza, kugira ngo ubone ibyiza ujye mu gihugu cyiza ugihindure, icyo Uwiteka yarahiye abasekuruza banyu ko izaguha, namara kwirukana ababisha bawe bose imbere yawe uko yavuze. Mu gihe kizaza umwana wawe nakubaza ati ibihamya n'amategeko Uwiteka Imana yacu yabategetse ni iby'iki, uzasubiza uwo mwana uti twabaga muri Egiputa turi abari tw'abafarawo. Uwiteka adukuza muri Egiputa amaboko menshi, kandi Uwiteka yerekana ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye biteye ibyago abigirira Egiputa na Farawo n'inzu ye yose mu maso yacu, adukurirayo kutujyana mu gihugu yarahiye ba sogokuruza ko azaduha. Kandi Uwiteka adutegeka kwitondera aya mategeko yose no kubahira Uwiteka Imana yacu, kugira ngo tubone ibyiza iteka, ikiza ubugingo bwacu urupfu, uko biri n'uyu munsi. Nitwitondera ayo mategeko yose tukayumvirira imbere y'Uwiteka Imana yacu uko yadutegetse, bizatubera gukiranuka. Igice cya 7, bategetswe kwitandukanya n'ayandi mahanga. Uwiteka Imana yawe nimara kukujyana mu gihugu ugiye guhindura, ikirukana amahanga menshi imbere yawe, Abaheti n'Abagirugashi n'Abamori n'Abanyakanani n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayebusi, amahanga 7 akuruta ubwinshi akurusha amaboko. Kandi Uwiteka Imana yawe nimara kuyakugabiza ukabatsinda, uzabarimbure rwose. Ntuzagire isezerano usezerana nabo, ntuzabababarire, kandi ntuzashyingirane nabo ngo umukobwa wawe umushyingire umuhungu wabo, n'umukobwa wabo ngo umusabire umuhungu wawe, kuko bahindura umuhungu wawe ntayoborwe nanjye, ahubwo agakorera izindi mana. Ibyo bigatuma wikongereza uburakari bw'Uwiteka akakurimbura vuba. Ahubwo uku azaba ariko mubagenza: muzasenya ibicaniro byabo, muhombagure inkingi z'amabuye bubatse, muteme mutsinde ibishushanyo babaje bya Ashera, mutwike ibishushanyo babaje bindi, kuko ari ubwoko bwerejwe Uwiteka Imana yawe. Kandi Uwiteka Imana yawe ikagutoranyiriza mu mahanga yose yo mu isi kuba ubwoko yironkeye. Icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya, si uko mwarutaga ayandi mahanga yose ubwinshi, ndetse mwari bake hanyuma y'ayandi yose, ahubwo nuko Uwiteka abakunda, agashaka gusohoza indahiro yarahiye basekuruza banyu. Nicyo cyatumye Uwiteka abakuzaho amaboko menshi, akabacungura mu nzu y'uburetwa, mu butware bwa Farawo umwami wa Egiputa. Nuko none menya yuko Uwiteka Imana yawe ariyo Mana, ni Imana yo kwizerwa, ikomeza gusohoreza isezerano no kugirira ibambe abayikunda bakitondera amategeko yayo, ikageza ku buzukuruza babo bibiye igihumbi. Ikitura vuba abayanga ubwabo ngo ibarimbure, ntirazika mu byo igirira uyanga, imwitura vuba ubwe. Nuko ujye witondera ibyategetswe n'amateka ngutegeka uyu munsi ubyumvire. Niwumvira aya mateka ukayitondera ugakora ibyo agutegeka, bizatuma Uwiteka Imana yawe
ikomeza kugusohoreza isezerano no kukugirira ibambe yarahiye basekuruza banyu ko izakugirira. Izagukunda, iguhe umugisha, ikugwize, kandi imbuto zo mu nda yawe n'imyaka ku butaka bwawe, imyaka y'impeke yawe na vino yawe n'amavuta ya elayo yawe no kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe izabibahera umugisha mu gihugu yarahiye basekuruza banyu ko izaguha. Uzagira umugisha uruta uw'ayandi mahanga yose. Ntihazaba ingumba y'umugabo cyangwa y'umugore muri mwe cyangwa mu matungo yanyu. Uwiteka azagukuraho indwara zose, ntazaguteza n'imwe muri za ndwara mbi z'abanyegiputa uzi, ahubwo azaziteza abakwanga bose. Uzarimbura amahanga yose Uwiteka Imana yawe izakugabiza. Ntuzababarire kandi ntuzakorere imana zabo, kuko icyo cyakubera umutego. Ahari wakwibwira uti, ayo mahanga nduta ubwinshi nabasha nte kuyanyaga igihugu cyayo? Ntuzayatinye. Uzibuke neza ibyo Uwiteka Imana yawe yagiriye Farawo na Egiputa hose. Ibigerageresho bikomeye amaso yawe yiboneye, n'ibimenyetso n'ibitangaza n'amaboko menshi n'ukuboko kurambutse Uwiteka Imana yawe yagukujeyo. Uko niko Uwiteka Imana yawe izagenza amahanga yose utinya. Kandi Uwiteka Imana yawe izaboherezamo amavubi, agezeho abasigaye bakwihishe bazarimbukira. Ntuzabakukire umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri hagati muri mwe, ari Imana ikomeye iteye ubwoba. Uwiteka Imana yawe izirukana imbere yawe ayo mahanga, ni ruto ntiwayarimbura vuba cyane. Inyamaswa zo mu ishyamba zitagwira zikagutera, ariko Uwiteka Imana yawe izabakugabiza, ibaneshe rwose igeze aho barimbukira. Kandi izakugabiza abami babo nawe ubarimbure, izina ryabo ryibagirane munsi y'ijuru. Ntihazagira umuntu ubasha kuguhagarara imbere kugeza aho uzamarira kubarimbura. Ibishushanyo bibajwe by'imana zabo uzabitwike. Ntuzifuze ifeza cyangwa izahabu zabiyagirijweho, ntuzazijyane we gutegwa nazo, kuko ari ikizira Uwiteka Imana yanyu yanga urunuka. Ntuzajyane ikizira mu nzu yawe utagibwaho n'umuvumo nkacyo, ahubwo uzayicyange urunuka, uzakigire umuziro, kuko ari ikintu kiriho umuvumo. Tugiye kurekera hano, tuzakomeza ubutaha. Turi ku gitabo cyo gutegeka kwa kabiri. Ahangaha ndabona Mose yari kwibutsa Abisiraheli ibyo Imana yagiye ibakorera, amategeko yagiye ibaha kuva bava muri Egiputa n'ibindi. Ariko ndabona yaragiye anabagira inama y'uko bagomba kuzitwara nibamara kugera mu gihugu Imana yabasezeranyije. Harimo amagambo meza cyane akomeza avuga gukomera kw'Imana, ukuntu Imana ikunda abayikunda, abakora ibyo ishaka. Twabisomye, kirimo amagambo meza cyane ndumva yankoze ku mutima. Imana ibaho umugisha. Abakomeje kubana nanjye, tuzakomeza turebe ibindi yagiye ababwira. Imana ibaho umugisha, nawe ubutaha.